Repubulika nitwa Ibarushimuwe Bihoyiki Keve Christian umunyamakuru wa televiziyo ya BTN. Ukwezi kwa karindwi mwaka ushize habayeho gahunda yo gufunga insengero zitarajujuje ibisabwa. Izo bitakundaga zirasenywa ariko hari izindi zasabwe kugira ibyo zuzuza. Hashize amezi 6 bavuga yuko hari ibyo basabwe kuzuza. Bagize bati mutubwirire umubyeyi yongera dutumeho za ntumwa zize zurebe ibyo twasabwe kuzuza ko twabikoze twongere tube twafungurirwa. Ikindi hari abasore n'abakobwa hano hanze hano tujya tuganira no kumbuga nkoranyambaga bavuga yuko gushaka cyangwa se kubaka ingo n'ibindi babona bishobora kubatera ubwoba. Ndagira ngo muze kugira ubutumwa mu bagenera by'umwihariko ku buryo umuntu ashobora gutinda gushaka avuga ati ndi gushaka ubushobozi, ingaruka bishobora kubyagira nibihe. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nko gushaka ariko harimo n'ubushobozi. Nabyo ni nko gushaka ubushobozi. Iyo ushaka niba bavuga ko ari igihe ubushobozi bugorana, umusore ati sinakuzana utazicirwa n'inzara n'iwanjye, umukobwa ati nanjye singiye kuza kwicirwa inzara n'iwabandi. Ariko se ko abantu bose koko barashonje kugeza aho ngaho ko ari abahungu ari abakobwa reka tubanze icya mbere cy'insengero. Cy'insengero cyavuzweho byinshi, cyagize gite, ariko niba abantu namwe ubwanyu mwajyaga ndani mu mizi y'ikibazo mukagisesengura, kwanza ntabwo numva impamvu insengero zigeraho zigomba kuba ikibazo. Kandi baza biba mu Banyafurika gusa, sinzi ko hari ahandi insengero zaba ikibazo. Baza ari naho bwa bushobozi butakariraga bwa bundi bavugaga n'abadashakana, abantu bigiriye mu bintu biraho by'icyuka, nawe bashobora ngira ngo bifuza kubarangaza gusa ngo Abanyafurika murindagire mujya mu bintu nk'ibyo ngibyo. Ariko reka byumve mberekeye aho ngaho bitaza kuvamo ibindi byinshi. Njye ku kibazo ubwacyo, hari insengero usibye ko ayo mateka yabyo ntashaka kuyatindaho ariko adasobanutse. Ubundi ikintu icyo ari cyo cyose bijyanye nk'izo nsengero cyangwa ibindi bigira uburyo, bikwiye kugira uburyo bikurikiza kugira ngo bijyeho. Iyo bibayeho bibaho bite, bikora bite, ibyo ubundi abantu bashaka ibintu bitunganye mu bantu mu gihugu bakwiye kuba bibaza ibyo ngibyo. Ngira ngo mu byo banavuze uremeranya nuko abo bantu hari ibyo bagomba kuba bujuje batari bujuje, noneho bakaba barabyujuje. Ubu ikibazo gisigaye ni ikindi, ni ukujya kureba niba noneho byuzuye. Nta nubwo bavuga ngo badusabye kuzuza iki kandi kidakwiye kandi atari cyo cyangwa icyaha, nuko bemeranya n'ibyasabwaga bakaba barabikurikije. Abantu bakava mu kajagari, nayo ibintu byari akajagari, ntiwabyirengagiza ni ukubyirengagiza gusa, ariko akajagari kari gahari karakabije ubu mu bintu bitanasobanutse. Rero uburyo burahari uko byagiye. Insengero zafunzwe aho bazifunze babwiye abantu impamvu zitarafunzwe. Abo bantu nabo izo mpamvu bamwe wenda abandi ntibazemeye, ariko abandi hari benshi bazemeye. Uravuga ko hari abazuzuje, ibyo ni byiza. Ubu gisigaye abazifunze bakwiriye gusubira inyuma bakareba
niba kuko ibyo basabye abantu barabyujuje kandi ikibazo ni iki kibita ntabwo numva ari ikibazo kiremereye kidafite umuti ahubwo abantu no gushyira mu bikorwa ibyo bakwiriye gukora ntabwo rero mbona ikibazo hanyuma ibyo kindi cy'ubukene buri mu bantu ikibazo nyine turwana nacyo buri munsi ibyo twavuze aha byose igihugu aho kiva aho kigana ibyo gikora ibi byambazwaga bijyanye n'ibyo dukora muri siporo niyo tujya hari byinshi tubari kujya no mu buhinzi n'ubworozi tukavuga ibikorwa remezo biriya byose imari ishorwamo ni ukugira ngo abo ngabo bashobore kugira uburyo bagira ikibatunga naho sinibwira ko uko banabivugaga cyangwa uko nabiheraho ntabwo nibwira ko u Rwanda noneho dukwiye gushyiraho fund ngengo y'imari kugira ngo dufashe abashaka gushakana babuze amikoro ntabwo twabivamo nuko ariko ibi byose ibikorwa bindi byose ni ukugira ngo buri muntu aho ariho hose yaba ari ushaka cyangwa hari n'abadashaka gushaka nabwo bagomba kuba bahari ntabwo bose abatarashaka ntabwo bivuze ko ari uko babuze amikoro hari n'abatabishaka ariko buri wese ari ubishaka n'utabishaka azagerweho no kugira ikimutunga no kugira uburyo niyo mpamvu dukora ibi byose ndetse ikimenyimenyi kukwereka ko turagerageza igihugu kiragerageza urabizi nko mu mwaka ushize 2024 uzi ko ubukungu bw'igihugu bwakuze ku 9.2%. ahandi ngira ngo niba habaye amahambere ku isi cyangwa hari mu hambere hakeye iyo mibare bayerekana ko hari igikorwa hari ikintu kizamura ubukungu kandi nk'uko tubivuga iteka ubukungu bwacu buzamuka bushingiye ku bikorwa bigera ku baturage ubukungu cyane cyane bwagiye bukura bushingiye kuri industry na services ndetse n'ubuhinzi n'ubworozi bwarakuze bufite ibice bwakuzeho bigaragara bitari bisanzwe ibyo byose ni ibigerageza gushyira ubushobozi mu bantu mu banyagihugu kugira ngo naho ubundi ariko hari abacyari abakene hari abakene ntawe ubihakana ariko niyo mpamvu tugomba bimwe navugaga mu byo dukora tugerageza kwihuta tugakora ibishoboka byose bitwara igihe ariko ni ukugerageza abo ngabo nabo ni ugushakisha abana dushyira mu mashuri mu myuga mu biki barimo muri abo ngabo ni ukugira ngo bashobore kugira ikintu bakora ariko bunganirwe n'ibi bindi bigari tugerageza gukora byagira uko nta kundi twabigenza ahubwo ni ukubwirana n'izo nsengero by'amadini rimwe na rimwe ntibajya kubasezeranya bajya babaca makeya cyangwa babikorera ubuntu kugira ngo byose ibintu byorohe sibyo. Nitwa Mutuyezu Oswald nkora kuri Radio TV. Guverinoma iriho ni ukuvuga abaminisitiri barahiye ku itariki 19/8 ubu hamaze gusimbuzwamo 5 manda ibanza
yarangiye nabwo hasigayemo 5 impinduka tubona ko zihuta cyane. Ese bisobanuye iki ku birebana na accountability, kubazwa inshingano? Ese hakorwa iki kugira ngo bitagira imishinga cyangwa se gahunda bihungabanya, bidindiza? Mubonye n'umwanya mwavuga ku kirebana na bino bigo bitsura ubuziranenge 3 byajyaga bimera nka babahigi benshi bayobya ryatungo uburari, ariko ubu byorohejwe. Bavuze yuko icyangombwa kimwe cy'ubuziranenge ikigo kibonye kiba gihagije. Byorohejwe gutumiza ibintu mu mahanga cyangwa kubyohereza, nta kubasaba byinshi kereka ibirebana n'imiti. Tukibaza tuti nta kintu mubona gikwiye gukorwa no mu bikorera bananiza abakiriya babo, cyane cyane za bank usanga zituma umukiriya agenduza n'ibigaruka n'ibyo bamaranye igihe ugasanga barongeye barabigutumye. Urwo rwari urugero. Murakoze. Impinduka muri guverinoma ntiziraba, ahubwo turacyari ku ntangiriro. Ndabivuga mpereye ko bihera ku bintu byinshi, kandi n'imiterere y'igihe, imiterere y'igihugu, imiterere y'abantu, n'icyifuzo cy'ubuyobozi bw'igihugu buba bwifuza ko twakora ibintu neza, nta guta igihe, bishoboye no kugabanya icyo bidutwara, icyo bidusaba, nabyo byose bikakubira hamwe. Uravuga rero impinduka zibaye muri iki gihe gishize, tuvuge mu mwaka ushize n'intangiriro, uyu byari bitaraba ku mpera y'umwaka ushize, ariko ari mbere gato y'amatora twagiyemo na nyuma yaho kurangiza uyu mwaka. Ariko ibyo byabaye hashize igihe, impinduka isa n'iyatujeho gato. Ibyo rero bituruka mu kureba ikiba gikenewe muri icyo gihe. Ariko nubwo wambajije ikibazo, ugomba kuba ufite nawe uko ubibona cyangwa utekereza, cyane cyane binashingiye no ku bagiye bahinduka cyangwa bihindurwa. Ugomba kuvuga uti ariko aha koko hari hakenewe. Ntabwo ngusabye ngo bimbwire ubigumane mu mutima wawe, ariko nzi ko ugomba kuba ureba aha ukavuga uti ariko hariya ahubwo baradutindiye, cyangwa ahandi uti. Byose rero biva mu kugerageza, ariko dufite gushakisha gukora byinshi bishoboka, gukora ku muvuduko ushoboka kugira ngo bigabanye uburemere bw'ibibazo abantu bahura nabyo, byaba mu buhinzi n'ubworozi, byaba mu buzima, byaba mu burezi, byaba mu bikorwa remezo, byaba mu bikorera nyine nk'ibyo wari unavuze warangirijeho, nabyo ndaza kubisubiramo. Umuntu ahora ni nko kuba rwose ufite igishushanyo imbere yawe cy'ibintu byose uko biriho, uko bikorwa, babikora, hanyuma bikakwereka ikivuyemo, noneho bigashaka ngo uko wabirebaga uko ibintu bigenda ugira ibyo uhindura. Kuri jye sinzi, wenda ku bandi wenda hari ukundi babibona. Mu mikorere y'igihugu cyacu, mu gukorera igihugu cyacu, cya mbere nshyira imbere, mvuge ku giti cyanjye, ni abaturage b'u Rwanda. Barabona ibishoboka byose bikwiye uko dushoboye. Hari ibyo tutageraho, hari ibyo tutabona kubera ko tutanabishoboye, tugategereza igihe amikoro azabonekera wenda tukabikora. Ariko
ku bihari, ku bishoboka, barabona ibyiza bikwiye uko bishoboka or not. Icyo ni kimwe. Ababikora barabikora uko bikwiye cyangwa bashyiramo amarangamutima yabo bagakora ibintu uko babyumva, uko babishaka, cyangwa byaba biterwa se n'aho bari, bashobora gukora ahandi neza kurusha ibyo, nabyo ukabinyuramo ukabitekereza, cyangwa se barabiterwa n'uko bagera ku nshingano bakibonamo muri izo nshingano mbere na mbere kurusha kureba abaturage muri izo nshingano bashinzwe. Nibo bagiye hejuru y'ibintu byose, babikora uko babishaka, uko babyumva, nta wagira icyo avuga. Kuba bishinzwe rero bishobora kuba bishinzwe abandi ahandi, cyangwa njye kubishinze ari nanjye biturukaho icyo kibazo cyo guhindura abo bantu. Rwose mbikora nabanje kunyura muri izo nzira. Iyo nabonye ko hari ikigomba guhinduka, ntabwo ntumwanya, niyo narara ngushyizemo, kubera ko nta kintu nari nkuziho cyangiza, nkakibona umunsi ukurikiye ndakuvanaho. Kuko si wowe mbona mbere mu kazi, ndabona igihugu n'inyungu zacyo mbere na mbere. Ibyo kujya kuvuga ngo atababara, tarakara, iyo wagenda ukicwa n'agahinda, njye ntacyo bimbwiye niba nakemuye ikibazo cy'abaturage cyangwa ikibazo rusange ubundi twese duhuriraho kugira ngo ibintu bikorwe neza. Kuri ibyo rero nuko bimeze. Ndumva muri ibyo ngibyo nta kindi kidashoboka. No ku cya kabiri harya wavuze ngo ni iki, wakise iki? Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. No kuri icyo cya mbere hari abavuga bati muba mwarambagije nabi, niyo mpamvu mushyizeho bucyavaho. Birashoboka rwose kurambagiza nabi, birashoboka, kubera ko abantu urabazi, hari ukwihisha ntumumenye, ukazamumenya yabaye tested ku kazi. Kuko kandi nugira ngo ni nanjye ubikora, binyura mu zindi nzego, hari ubwo izi nzego zibicika nazo, erega nazo zirimo abandi bameze nk'abo barangaye, bageze bate, bikaza byihuta bakambwira bati kanaka, bati ni igitangaza, nimumuzanire. Byahagera ariko se ko mwambeshye ko ndeba hari ikibazo, ariko birebera ku bikorwa, ntabwo ari amarangamutima, ntabwo mba nabwo umuntu mwambuye umeze atya ko yaje agakora ibi akagira atya. Mbere na mbere tubaze turebe ko ibi ngibi byamubonetseho ari ukuri, kugira ngo atabeshyerwa cyangwa ataza kutazwa n'ikitari cyo. Ubwabo abandi bamuzanye akaba aribo bavuga bati ariko nibyo bya bindi twasanze ari byo. Ubwo se najya guhera mu kintu cyo kuvuga ngo baribeshye, reka mbyihanganire. Cyabonetse kigomba kugenda gityo.